Muraho neza nanone ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira ku mpamvu mwibaza se kuki umugore uri gutera akabariro ataka ndetse akanarira cyane. Ese byaba biterwa n'iki? Ese abadamu bose barabigira? Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, nkomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya dushyiraho ku gihe. Byukuri nyine birumvikana, ushobora kwibaza impamvu abagore barira cyangwa se bataka mu gihe cyo gutera akabariro bikakuyobera, ariko buriya hari hamwe bumva ko byanze bikunze nyine umugore mu gukora imibonano mpuzabitsina agomba gutaka cyangwa se akarira nk'uburyo bwo kugaragaza ko yishimye, atabikora bagatekereza ko yaba afite ikibazo. Rero zimwe mu mpamvu twagerageje kubashakira zishobora gutuma umugore uri gukora iyi mibonano mpuzabitsina ataka ndetse n'icyo bisobanuye. Icya mbere bishobora kuba ikimenyetso cy'uko yishimye. Impamvu ya mbere ituma umugore arira cyangwa se ataka mu gihe cyo gutera akabariro ni ibyishimo birenze aba yagize. Ibyishimo rero umugore agira iyo aryohewe n'imibonano mpuzabitsina ngo biba bimeze nk'iyo umuntu akoze mu mazi y'akazuyazi. Icyo gihe rero ibyishimo umugore agira mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina bishobora kumutera amarangamutima atateguye. Ikimenyetso cya kabiri bishobora kuba ni uburyo bwo kugabanya umunaniro ukabije. Hari ubwo kugira ngo umugore yibagize ibibazo yiriwemo byamutesheje umutwe ahitamo gutaka mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina kugira ngo nibura arebe ko ibitekerezo bye byajya muri icyo gikorwa akava mu byamutesheje umutwe umunsi wose. Gutaka cyangwa se kurira akenshi nyine bimufasha gusohoka muri ibyo bintu nyine bimutesha umutwe aba yinjiyemo mu buzima busanzwe, no akigira muri icyo gikorwa nyirizina nyine cyo gutera akabariro. Ikimenyetso cya gatatu gishobora no kuba ikimenyetso cy'ububabare. Hari ubwo mu by'ukuri umugore arira bitewe n'uburibwe arimo guhura nabwo muri icyo gikorwa cyo gutera akabariro cyangwa se cy'imibonano mpuzabitsina, bitewe wenda n'imbaraga zakoreshejwe bigatuma atamererwa neza. Icyo gihe umugore ataka kimwe n'uba wishimiye icyo gikorwa, nyamara atari ko bimeze. Mwumva ko rero abantu baba bagomba kubisesengura cyangwa se mukamenya impamvu koko ntashobora kuba baragataka uwo barimo gukora icyo gikorwa akagira ngo barishimye ko mu by'ukuri arimo kubabara. Ikindi ni uko gutaka nibwo buryo bwo kuyobora igikorwa. Burya ngo bitewe n'uburyo umugore ataka mu gihe atera akabariro n'uwo babikorana, ngo akenshi nyine biha umugabo icyerekezo, uburyo ndetse n'umuvuduko bagomba gukoresha ngo bigende neza kurushaho. Icyo gihe nyine iyo umugore yari mu byishimo, umugabo agakora mu buryo butamushimishije, umugore bumvikana ashobora guhindura uko yatakaga ukabyumva ko atishimye, ndetse ukaba wabikosora utiriwe akubwira ngo kora gutya. Ikindi gutaka bishobora kuba impamvu yo gushaka gushimisha umugabo. Abanga mu bya sexology ubundi bemeza ko ibibazo gukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu utavuga, icya mbere ngo uhita ucika intege ukumva ko atabyishimiye cyangwa se ko ntavuga ngo ukoze ubusa. Rero kugira ngo abagore birinde ibyo bintu, bashobora no gukora ibishoboka byose bagataka kugira ngo bereke abo bari gukora imibonano mpuzabitsina ko bishimye. Ikindi umugore ashobora gutaka nk'impamvu yo kwihutisha igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kugira ngo kirangire. Buriya ngo gukora imibonano mpuzabitsina unaniwe bituma umara igihe kirekire ku buryo umugore ashobora gusaba umugabo we kubihagarika. Gusa ngo abagore bamwe bataka kugira ngo umugabo we nyine akore imibonano mpuzabitsina vuba arangize baruhuke. Ikimenyetso cya karindwi nyine cyerekanwa no gutaka cyangwa se kurira mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ku badamu, gishobora kuba ikimenyetso cy'ubwoba. Ikindi nyine birumvikana, ubwoba bushobora gutuma umugore ataka mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Rero umugore ashobora kugirira ubwoba uwo bagiye gukorana imibonano mpuzabitsina, maze bigatuma akora icyo gikorwa ataka cyane. Birumvikana ko impamvu ni nyinshi. Impamvu ya munani, gutaka ku mugore urimo gukora imibonano mpuzabitsina ngo bishobora guterwa n'uko umuntu aremye.
birumvikana iyo umuntu arimo gukora imibonano mpuzabitsina umubiri we hari imisemburo ukora itandukanye, maze amarangamutima y'umuntu akazamuka akaba yanarira. Ariyo mpamvu ari abarira ndetse n'amarira akaza. Rero mwumva ko gutaka ku mugore urimo gukora imibonano mpuzabitsina hari impamvu nyinshi zibitera, bitari ukugaragaza ibyishimo, ahubwo wowe mugabo urimo gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore nimba atatse, mu by'ukuri nyine ziriya mpamvu zose ushobora kuzitekerezaho, ariko iyo wakabaye witwarikaho ni yuko ashobora gutaka kubera arimo kubabara. Urumva ko arimo gutaka kubera arimo kubabara, wakaba umenya icyo gukora, ukagerageza guhindura uburyo urimo kwitwara muri icyo gikorwa kugira ngo udakomeza kumubabaza. Rero nimba wafashijwe n'izi nyigisho dutanze muri ino video, wakanda subscription cyangwa se ukandika comment, ndetse hari n'ingingo wifuza ko tuzaganiraho muri video zacu zitaha, wahitubwira tukazayiganiraho. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, nkomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya dushyiraho ku gihe. Bye bye, ciao ciao. Muraho neza nanone, ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira ku mpamvu mwibaza se kuki umugore uri gutera akabariro ataka ndetse akanarira cyane. Ese byaba biterwa n'iki? Ese abadamu bose barabigira? Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, nkomeza kubakangurira